Ngiye kubasuhuza nshuti zacu. Ese wari uzi igituma abagore n'abakobwa bokerwa mu gitsina? Reka turebe uburwayi butera abakobwa cyangwa abadamu kokerwa mu gitsina kandi byizanye, ndetse n'uburyo babyirinda cyangwa bakabyivura. Ese ni iki gitera uburyaryate bwizana mu gitsina cy'umugore? Ubusanzwe mu gitsina cy'umugore muzima habamo imisemburo y'uturemangingo ndetse na bagiteri. Zimwe muri izi bagiteri ziba mu gitsina cy'umugore zizwi cyane, zifasha igitsina kugena urugero runaka rw'imisemburo yo mu turemangingo iba ikenewe mu mikorere y'urutezo. Iyo iyi misemburo y'uturemangingo irengeje urugero muri uyu mwanya, bimutera uburyaryate cyangwa uburibwe, aribyo mu Cyongereza bita vaginal infection. Uku kwiyongera kw'imisemburo y'uturemangingo two mu gitsina cy'umugore bikaba biterwa n'umusemburo cyangwa bigaterwa nanone no kwiyongera kw'imisemburo. Mu gihe umugore atwite cyangwa yasimbuye uburyo bwo kuboneza urubyaro yifashisha, iki kibazo cyo kwiyongera kw'iyo misemburo iba mu gitsina cy'umugore kimutera kugira uburyaryate ndetse no kokerwa bikabije mu gitsina, ndetse bikaba byamutera kugira ububabare igihe yihagarika cyangwa ari gukora imibonano mpuzabitsina. Nanone kandi uzasanga uruhu rwo ku nkombe y'igitsina rusa n'urutukura. Bamwe mu bagore usanga nanone bagira ibintu by'ururenda rudafite impumuro ndetse rukaba runasa nka foromaje biza mu gitsina cyabo iyo bafite iyi ndwara. Benshi bakunze kugaragaza ibi bimenyetso mu cyumweru kibanziriza imihango yabo. Mu kwirinda iyi ndwara, ni byiza ko abakobwa n'abagore bakora ibishoboka byose byatuma umwanya ndangagitsina wabo udashyuha ngo ututubikane, ndetse bakanakora ibishoboka byose mu rwego rwo gutuma uyu mwanya w'ibanga uhumeka bihagije ndetse hakanagerwamo akayaga. Mu byo bagirwamo inama gukora harimo ibi bikurikira: kwambara amakariso akozwe mu ipamba. Bagomba kandi kwirinda kwambara imyenda y'imbere ibahambiriye igihe kirekire nka za kola ndetse n'imyenda bogana. Gukora bitwararitse mu kugirira isuku imyanya yabo y'ibanga bayogesha amazi meza. Murakoze cyane, mukomeze mukore subscribe tubagezaho ibindi bintu bitandukanye.